Byaba biteye isoni n'agahinda uri kumva iki kiganiro ukaba utarakanda subscribe. Rwose byaba biteye isoni n'agahinda. Kanda subscribe, ubundi twimanukire mu cyo bita imiriro hatari, imiriro ikomeye cyane mu ikipe ya APR. Ikipe ya APR, nyuma y'uko hari hafashwe umwanzuro y'uko nta muzamu cyangwa se nta wundi muzamu bazagura, basezerera n'uwo bari bafite ariwe bita Pavelh Ndzila, ariko mbazaniye icyo bita breaking news, mbazaniye icyo bita amakuru mashya. Wakwibaza ngo bimeze bite? Niyo mpamvu nkubwira ngo icara utuze, wumve icyo bita imiriro, wumve icyo bita imiriro. TV6 Rwanda twawuteguriye ibintu birushaho kugenda bimera neza cyane. Wakwibaza ngo bimeze bite? Muhaye ikaze ku buryo burambuye. Reka tubyinjiremo, tumenye ngo bimeze bite. Se iby'umuzamu mushya uri kuvugwa muri APR bimeze bite? Ese bifite ishingiro? Ese byaturutse he? Bimeze bite? Icyo nababwira cyo, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ubundi ikintu bita itangazamakuru kigira amahame. Hari amakuru aba avugwa. Ngiye yo mbazane no ni amakuru avugwa. Biravugwa ko ikipe ya APR, nyuma y'uko itangiye imyitozo n'umutoza wayo mushya ndetse n'abakinnyi bose, uretse umuvandimwe wita Mer Togi William utaragera, wa mu rutahizamu wo Cote d'Ivoire, ariko nawe nabonye amafoto ameze nk'uwaho ari i Kigali. Uwo nguwo wenda we ntabwo tumugarukaho cyane ko imyitozo ntabwo arigaragaza, ariko abandi bakinnyi bose guturuka ku muzamu kugeza imbere, umutoza yarababonye. Umutoza aravuga ngo turamutse tugumanye aba bazamu, turamutse duhaye aba bazamu bakiri bato icyizere, biragoye ko rwose twakwitwara neza. Yavuze ko ni abazamu bari ku rwego rumwe, nta n'umwe waha challenge umwe undi. Aravuga ati rwose urwego nababonyeho ntabwo ari urwego rwo guheka ekipe. Aravuga ati rwose byaba byiza baramutse byihuse kandi binihuse vuba vuba ikipe ya APR ishatse undi muzamu mushya. Rwose ngo ikipe ya APR yatangiye ibiganiro n'abazamu bashya bagomba kuyerekezamo. Rwose uwo nateye icyumvirizo nkaza kumenya ni uyu mutaramu muri kubona ukina muri shampiyona ya Zimbabwe. Uyu mutaramu, wakwibaza ngo bimeze bite cyangwa se ibye bimeze bite? Uyu mutaramu ni umuzamu w'imyaka 24. Nabonye nawe ari mu myaka nk'iy'aba bataramu, ariko we ikintu arusha aba bataramu ni uko akinira ikipe y'igihugu, kandi ikipe y'igihugu ya Zimbabwe turayizi, ni imwe mu makipe y'igihugu akomeye kuri uyu mugabane wa Afurika, nubwo wenda bitari cyane nka za Nigeria na za Maroc, ariko na Zimbabwe ni igihugu gikomeye cyane cyagiye kivamo abazamu bakomeye cyane. Uyu mutaramu rero, ubundi ubuyobozi bw'ikipe ya APR uburyo bwe bwabitekereje, bari batekereje baravuga bati twe dufite umuzamu ugerageza nyine usa nk'aho abizi. Urumva kuri wa mubare w'abanyamahanga, urumva ubwo Abanyarwanda, kuba mu izamu harimo Umunyarwanda biroroha, ubwo mu kibuga imbere kujyamo abandi banyamahanga, umubare w'abanyamahanga ubwo bajya mu kibuga uriyongera. Kuko iyo mu izamu harimo umuzamu w'umunyamahanga, bituma no mu kibuga hagati hamwe na hamwe rwose bashaka gutereka abakinnyi bamwe na bamwe baguze bakomeye, usanga bamwe na bamwe bari kubura umwanya. Niyo mpamvu ubuyobozi bwari bwafashe umwanzuro wo kurekera uwo bita Pierre mu izamu, ariko umutoza yavuze ati rwose bibaye byiza, rwose mushaka ko ibintu bitanga umusaruro, mwazana undi muzamu, kuko aba bazamu bari ahangaha nyine muri make nta cyizere yigeze abagirira. Ikipe ya APR rero, uyu muzamu yari yigeze kumuganiriza mu minsi ishize ikijya ku isoko. Rwose ni umwe mu bo yahereyeho iganiriza, ariko ntabwo yari iri sérieux cyane, kuko yari ifite gushidikanya, ivuga ati twagumana Pierre, twazana undi mwiza w'Umunyarwanda. Batekerezaga kuri Ntwari Fiacre ndetse na Adolphe. Birangira Adolphe ari we uje, ariko ikintu cyatunguye abantu ni ukubona umutoza rwose avuga ati muza n'abandi bazamu, abangaba bo ni ibindi bindi. Rwose biragoye ko abangaba baguheka saison yose nta makosa bari gukora. Rwose ubuyobozi buhita bufata umwanzuro wo kuba bwakongera gusubukura ibiganiro. Uyu mutaramu w'Umunyazimbabwe rero ukina muri shampiyona ya Zimbabwe, ku myaka ye 24 ishyira 25, uyu mutaramu ukina mu cyiciro cya mbere. Nabonye muri shampiyona yaho mu mikino 30 amaze gukina imikino, yakiniye imikino 27, akora clean sheet zirenga icyenda, atsindwa ibitego, nabonye yatsinzwe ibitego 13, yakoze ama save. Menshi cyane yagiye anahembwa nk'umuzamu mwiza wa shampiyona, yaba umuzamu w'ukwezi ndetse n'umuzamu wa saison no phase retour, byose yagiye yegukana ibihembo. Uyu mutaramu rero, hari amakuru yavugaga ko Kaizer Chiefs ishobora kuba iri kumutekerezaho, ndetse n'iyo bita ngo ni n'ikipe nabonye bita ngo ni Waipenda FC, Waipena yo mu cyiciro cya gatatu muri Espagne. Ndavuga ati: "Se APR biraza kugendekera bite?" Ni amakuru avugwa, abantu banjye, utazavuga ngo nabazana ibihuha. Ni amakuru avugwa, kandi amakuru yose avugwa muri APR bagomba kuyabaha, kuko muri komite muba mwatubwiye ati: "Muduhe amakuru avugwa muri APR." Rero ayo ngayo ni amwe mu yavugwa muri APR. Ntago byizewe 100%, ariko umuntu wampaye amakuru rwose ku kigero cya 85% rwose bishobora kuba ari byo rwose. Ntabwo tubihamije 100% ko wenda ikipe ya APR ishobora kuzana undi muzamu, ariko n'umutoza nawe arabibona kandi yarabibabwiye ko rwose nibatazana undi muzamu bizaba bigoye. Ariko wenda ntabwo bisobanuye ko bagomba kubikora kuko yabivuze, ariko we yaberetse uruhande abogamiyemo, abereka ko rwose nibatazana undi muzamu ibintu bizagorana cyane. Niyo mpamvu ubuyobozi nabwo bushobora kuba bwatangiye kubitekerezaho, cyangwa se ibintu bikaza kugenda ibindi bindi.